Groupe Scolaire Gihundwe ni ikigo cyatangiye mu mwaka w'1968 gitangijwe n'aba missionnaire b'Abasedwa kandi bafite intumbero yo kubaka ibikorwa remezo byo guteza imbere imibereho myiza mu Rwanda ariko babikoze mu itorero rya DPR ariko nyuma yaho ikigo cyagiye cyaguka kugeza ubwo muri 1983 hubatswe inyubako tubona uyu munsi ya DPR yari ifite hano iki kigo ari ikigo rero cyari gifite inyubako zubatswe n'abasuwedwa gusa uyu munsi kaba turi kwishimira yuko twakira inyubako ya mbere yubatswe na Leta y'u Rwanda ni ibyishimo no kuri twebwe kandi ni umusanzu ukomeye wengere ku yindi misanzu Leta yatangaga hano irimo guhemba abarimu irimo gutanga ibikoresho tukaba twishimira kwakira abayobozi bacu baje kudufasha gufungura ku mugaragaro uyu mushinga w'ibyumba by'amashuri bitatu ndetse n'ubwiherero utujyanwa 12 nyakubaha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe ndagira ngo tubahe ikaze muri uyu muhango kandi munatwemerere mufungure ku mugaragaro ibi byumba bitatu twubakiwe na guverinoma y'u Rwanda kandi tukaba twishimiye kuzabona tubikoresha haba ku mashami mashya tuzafungura ndetse no kugabanya ubucucike bwa biri mu mashuri amwe n'amwe ngira ngo mbanze mfate umwanya dushimire ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu gutekereza bugapanga ibikorwa nk'ibi by'inyungu rusange z'abaturage ku ikubitiro ndavuga aya mashuri twatashye uyu munsi urumva uburezi burya nibwo buhatse byose uburezi abana babuhawe bagakura neza babasha kugira icyo bimarira babasha kugira icyo bamarira igihugu cyabo ariko babasha no gutekereza neza umuntu rero utekereza neza nibyo akora bikora neza leta rero ishyira imari yayo mu bikorwa nk'ibi bizamura imyumvire y'abaturage n'imibereho myiza byayo kuko biragendana ibindi tuvuga umunsi nk'uyu dutaha amashuri habanza gushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika iri shuri rya Groupe Scolaire ya Gihundwe mu myaka irenga 40 rimaze uyu niwo mwaka wa mbere ryubatswe mwa aya mashuri aya yari ahasanzwe n'ayubatswe n'abaterankunga b'abanyamahanga ariko nabo mwabonye yaba abanyeshuri ndetse n'abayobozi b'ishuri barishimira uyu munsi ko ibikorwa bijyanye n'inyubako z'amashuri byatangiye kubakwa ndetse ngira ngo twanaganiraga mu biganiro tugiranye kuretse n'ibi byumba n'ibindi bizakenerwa tuzakomeza gufatanya kubigaragariza ubuyobozi bwacu kugira ngo nabyo bigende bihaza nk'uko bijya n'ahandi warumbaje uti rero leta ni gute ishora ibikorwa byayo no mu butaka cyangwa se no mu bikorwa by'abikorera cyangwa by'abanyamadini icyo kumva cyumvikana neza nuko umunyetorero wa hano cyangwa umuyoboke w'iri dini ni n'umunyarwanda ni umuyoboke w'iri dini rya DPR nyiri iki kigo cya Groupe Scolaire ya Gihundwe ariko ni umunyarwanda kandi leta irarebera umunyarwanda uwo ari we wese ndetse n'abanyamahanga batuye mu Rwanda nabo ibyiza igihugu kigenda kigeraho ntabwo kibibahezaho yo bahari ubwo rero ni ikintu cyumvikana ko ariyo mpamvu aho ibikorwa bishyirwa hose bikagira
inyungu ku banyagihugu yaba abanyarwanda cyangwa abaturarwanda muri rusange leta irabikora kandi ntizareka no kubikora ubu rero uyu munsi tuba twishimira nanone n'ubufatanye tuba twishimira n'ubufatanye bw'izi inzego za leta ndetse n'izabikorera uyu munsi turavuga abanyamadini kuko twatashye ibi bikorwa byubatswe ku butaka busanzwe ari ubwabo ariko tunabashimira ko uretse ibi bikorwa hari n'urundi ruhare bagenda bagaragaza kuba byonyine baba barahisemo mu ntego z'imikorere y'idini ryabo no gushyira imbere uburezi bikaza binahura ko biri muri priorite z'igihugu ubwo bufatanye bikorwa nabwo nibwo butuma tugera kuri byinshi ariko kandi n'uburyo bikorana nyuma y'aya mashuri uruhare bagenda bagaragaza kugira ngo abana bige neza uruhare bagaragaza kugira ngo nibitakozwe na leta nabo babikore dutahirize umugozi umwe nabyo ari umwanya twongera kubashimira ndetse niyo birenze n'amashuri tunabashimira n'ibindi bagira mu ruhare birenze n'uburezi uyu mwanya rero turishimira ibikorwa remezo nk'ibi leta ibidufashije kubona ukaba n'umwanya twongera kwibutsa azaba inzego z'ibanze twegereye abaturage ariko n'abaturage muri rusange ko niba leta iba yakoze ibyo yagombaga kudukorera noneho natwe tugomba kubibyaza umusaruro uko kubibyaza umusaruro harimo ko tugomba gukurikirana abana bose bageze imyaka yo kwiga bakiga ntujye usanga ibikorwa bihari ibikorwa remezo ibyumba byubatse ariko usange hari abana bandagaye hanze bataza kwiga ibyo byo rero ntabwo bizasaba ko ari ubuyobozi bukuru bw'igihugu buzaza kureba abana mu midugudu ngo nibaze bajye ku ishuri ibyo biri mu bushobozi bwacu ababyeyi bari aha twaganiraga abayobozi b'amasibo n'imidugudu twongeye kwibukiranya kiza ari inshingano dufite hanyuma n'abarezi twaganiriye twongera kubibutsa ko nyuma y'ibikorwa remezo nk'ibi na nyuma y'uko inzego zegereye abaturage zikanguriye ababyeyi kuzana abana bose bakiga babarezi nabo bongera kwibuka inshingano yabo yo gutanga uburezi bufite ireme kuko ireme ry'uburezi ni urusobe rwa byinshi byahurijwe hamwe hari ibyo bikorwa remezo byubatse kandi bihagije hanyuma noneho hakabaho no kubona abantu baza bakaniga hanyuma bagera ku ishuri bakigishwa neza ibyo byose rero ngira ngo nibyo twongeye kwibukiranya uyu munsi twatahaga aya mashuri ariko kandi ntitunabifiteho impungenge ahubwo kwari ukwibukiranya kuko iri shuri imyaka rimaze uko rikora neza ngira ngo ni ibintu bizwi bifitiwe ibimenyetso ariko nabwo tudakwiye kwirara ariko nanone tunifuza ko n'ireme rikomeza kuzamuka kuko nubwo ibintu byagenda neza burya duhora dushaka gutera imbere kurushaho.